신인데 개구해무카 딘담만한 가루라 Amina Swembasa, aya mazi nayiki. Tuka kyungikira wa. Shira hasa mazi cyangwa suri kunchaka wiki. Uri murajya nayo mazi. Kuzi gushyanuka. Igisekeje kandi none umubebete ujyana muri dusha. Ne suri kubona nyajyanye hano. Eh, subiza hariya rero. Ntabwo ari wowe utaye kuyatwara, yumenye ibyawe, yumenye ibyawe nange byange ndabizi. Turumvikana? Akuri murancaka. Kandi ikintu ushaka muri uru rwa mukobwa nyikubwire nyikubwire uzakibona bigira yuce ugiye he mu busobanuro mbanze nkumva ushobora kwigira ayo mwacaho ukajya he njyana amazi muri dushe njyana uyu mugabo wanjye amazi muri dushe umugabo wande ajye umugabo se wararanye nawe no ah ndakura ndakubwiye ngo ndepima onje rucire hino kizawe pima ikintu wakumva ikintu waje gushaka muri uzakibona wa mugore nkubwire nkubwire cyangwa ubona nkwiye ukagira ngo nuko ntazi birimo bibera hanga wamviriye mu kayira nkacawe wave mu kayira nkacawe niba uri umugabo tambuka umva injira gusa iyi base n'utegetswe kwitwara njye utaye gutwara amazi na ako wande nakubwiye ngo iki urimo uranshakaho iki wowe nicyo uri kunshakaho Ariko ndumura fiki. Ibyo mpane ibi. Ibyo mpane ibi kishere. Ari barabye shere. Shere. Shere rekera. Shere. Ari ari marabibita ashera kama. Shere reka. Urigira ya mukubita. Urigira yo. Oya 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 shere. Ndimo ndashaka. Shere buri. Sinchaka yuko azajya menyera. Shere. Mwese burabanje shere ariko wa muri. Ariko waretse nka gukubita umuntu. None wakamenya neza ko atagomba. Uranyici umugabo w'agatsi. Shere muri nari ndashaka muri uruguza. Ariko se mwashaka kugabana. Shere shere. Shere. Reka musuke haya mazi. Mui, vaiu. Mui, vaiu. Mui, vaiu. Niba ari umunsi wanje niki mwe ungeza muhamagare muhamagare ungeza ubushwari bwawe ungeza hangaha nagukoze iki se kuno wari igize ishye eri wacunza amagambo uragwanira iki ngende umugore wawe urabyibuka wanze niwe umugore urasika jewe wanze niwe umugore ndihangana wari wamburanye iki hari cyo wamburanye mugenzi wawe ntacyo afite muhamagare muhamagara ze hano sobanu kuno ngiyewe turarana bwake niba twararanye n'igi ugomba kubyuka nka kwitaho gabanye burashashiri urabizi urabizi ko ntari umugore mu gusa
Witonde. Umva nkubwire. Witonde ureke ibintu byo kugushinga. Bizu sinayiguhaye umva nkubwire sheri uretse gatoni. Twararanye nta kibazo dufitanye. Waramuzanye ndamwe. Ukamena amazi bigeza. Ntabwo ari ngiye. Niwe naringiye kuyemera no kubegura kare. Mbabarira mugabo wanjye. Akabuno kabayo. Mbabarira mugabo wanjye. Akabuno kabuno wito gutyo. Mbabarira. Kino cyawo. Ntabwo mwiza natinyuka gukora ibi bintu. Ningiye kuyamumena aho birancika. Ziba nze. Niki ziba. Hagara aho ngaho. Adina. Ami, umuryamye yagaturika umwana wabandi naza inkwano bazisubiza nangwa najya guhamba Ami nusubira uzambona nakoreka umbabaze mwese ubundi wowe iyo uraye iwanje ubyuka sangahe icyo mba nakoze ni igiki ubyuka saa 12 uyu nguyu wabyutse sangahe ariko umenye saa 3 uyu nguyu umenye ko afite havuka urumva Nawe undi kubyuka nta uhure ni. Nibica rero nico kintu mugiye kujya mu mwanje. Wakabimenye. Oya. Kumena ndakubwiye ngo urashaka none ndaje ndari wa kangaye. Ishurenye. Icyumwe ishurenye. Ngishurenye. Kujya uzamvane mu. Kuki mudashobora? Oya na padiri ku ruhimbi. Icyumwe gifite iminsi irindwi. Ugomba gufata itatu urumva itatu nawe itatu urumva naho bintu byo hanyuma se wa karindwi icyumwe kigira iminsi irindwi shedi urashaka none kufata nawe ufatine uze no kushaka kujya muzamba ni mwuka mu mboni yokotse ariko ndi mukuru umukuru shedi ndi mukuru nago bise naraye gatatu iwawe wowe naraye gatatu ako yakuna bakwifatisha ariko warete kambira ariko ntekerereza Nawe fatana. Oya ndekuru. Ese kumujugunya iminsi ine nawe ingahe? Niba uri kumujugunya nuko utamushaka. Okay, she naki. Ariko unagumuzi? Nanga mwana. Wewe ndanje nigendere. Wewe ndagumuzira. Kuri se wafashe tatu ugafata itatu. Yego nta kibazo. Kuki mushaka uwo? Nako niba ari byo ngibyo mwigira hano ngiye kuzira. Arashaka urashaka ine uyitatu. Wowe tatu twese nta kibazo. Muzuzirimbe. Itatu nta kibazo shede. Ngahe bazi ibintu mwa muri mu mwongere. Fata basi ya indi nureke nduru ndango urebe kwa ngo ngahigira yo nigende kufata imyenda urashaka ine sibyo mushaka se urashaka ine ine wayimuhari aho kugira ngo azakwice nayifate icyonzo cyo ngo ukunda ntubizi ngaho yifate genda uje kwambara imyenda ikindi kandi hanyuma amafuta ikindi gerageze bitware mu buyobozi ikindi kimwe ntabwo uje urya se ukaje ubyuka saa 4 kuko uyubyuka saa 3 ufate iminsi ine Nimbyuka saa ine biraba ari bimwe. Saa ine, iminsi ine, saa ine. Sibyo? Wigwa na mina. Iwawe abyuke saa 11 mama. Wabyukishije? Ibaze na wowe ni mukuru, ibaze impamvu abyuka saa 11. Ani ndekeraho. Ani. Amin. Amina. Amin urashaka kwica umuntu. Cyangwa nkwere. Tujye ami cyangwa. Ona, dunye tugende tugende. Ami cyangwa. Ami. Ami, canga. Murati nje nje tarambo. Urabona. Vai, mubire rero. Uriya muntu azakunyica. Azanyica siko nawe azakwica. Urabona kwice hejuru koko wabaho. Mubiye ko giriya muhaye iminsi. Nanjye nzajya ntindi wawe aho kuva mu rugo saa yine nkuko abivuze. Pave saa sita. Ukuri ibyo ushatse tuzaturyama basi saa 2 sawa yego nibimaragaye akira shahe ayiwe suwe simoe mana fasha Mana ngarura, nebura ngomeze ku
Duranze ariko? Ya. Naguzi? Nzi ko witwa Kanyombe. Ngo nitwa nde? Kanyombe. Kaki? Kanyombe. Nindo ari kubwiye. Ndumva gutyo. Ni kubwire rero ufite ibyangombwa? Oya. Ukora akazi iki? Nako. Mugenzi wamaze kumita ngo avuye gushaka abagabo, wowe ugiye gushaka iki? Ari bano myano yidi. Bagutumye? Yego. Nangu uritumye? Oya. Zani ibyangombwa. Na byangombwa mfite. Ntabyo ufite? Yego. Amaye nada. Vaye hano. Nta byangombwa ufite? Yego. Ufite amabere? Amabere se kagendanwa nyine. Zani zani zagukuramo ibyo ufite mu mfuka. Kuko ko mugenda mu mu. Mushko. Eh. Kini mfite mu mfuka? Turebe kutitira. Kini igishinira nga muntu? Oya. Ikarita y'imodoka. Ikarita y'imodoka? Ugira imodoka utwara imodoka se? Itike. Itike? Eh. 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 Akira. Kini igishinira igihumbi? Yego. Wowe na ntabwenge ufite. Oya, ayo mafaranga yo guhaha. Yo guhaha. Yego. Eh, nuko akongeye ntago njyanjya noneho. Mese ko mu rugo. Genda uzabanza ushaka ibyangombwa ntago ucwa kunyura ntabwo byangu ufite ari. Oh. Toka. Nikora curuza ntago uzabandi bacuruza mu masoko. None se hano ko ariho tubonera maramuko byoroshye mu. Uyo ko bibujijwe. Shira hasi. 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 Ufite cyangwa bakikunyuza muri inzira kujya ubungabunge ubunze umutekano ubuze abantu umutekano ntacyo mfite ariko rwose ndabasaba imbabazi nta kintu ufite nukuri turimo turashaka maramuko yawe gusa niba nta kintu ufite ufite iki nta cyangombwa mfite kinyemerera gutambuka no curuza icyo kintu uvuga ni igiki cyangombwa muyobozi cyangombwa ni kwa kundi mucuruza ubutaro mugenda mukora uburayi ufite amafaranga oya ntayo mfite cyaguca mana ubu nibwo nari nyicuruza niyo mpamvu mbajije nibishishwa nkabibura ureba aba bose ndaguzi ko bari abari umusoro ndabizi abamotari bari umusoro wowe ntacyo ukora nukwirirwa ubungabunga mukatuma abantu bo mu isoko badacuruza wowe ok utuno ducuruza ni duke niyo mpamvu tutabona umusoro ariko mutubabare ejo wenda twazagerageza nta kibazo akangako burabunga ashaka aho kujya nguca amande ubu na ni ngombwa ko ibintu ngomba kujya kubyerekana muri raporo nkabigabereka ko ibi bintu byafashwe n'umuntu ugenda adakurikiza amategeko ko mu bijyanye byose ibyo nk'ibyo ari byo byari bifite amafaranga kurenza ibi bifite amafaranga ibi bisiga ucuruze ndakubwira iki ariwe ufite ibyuma bibiri ari ikora genda kwenda akoze muyobozi kwenda toka yihute kandi ugera imbere baragufata n'utwo gutusigaranye shenzi genda ugende ureba inyuma desir makaku isi mbonye amaramuko danje n'ejo nzafata abandi n'ibintu byo nkayarembye ngo murabunze ibintu mubuze abantu amahoro mugatuba abantu b'abanyesuko bahomba a sense Ni sigende nzabirye rusa cyane kandi ndaba ari ni rasiyo karagenda kare binyuma gacucu ugize imana ntabwo ngutongoje wa mushenzi Asta nu găsesc în video, ce bia dansi. Azi unde tu găurăngă găfat.
Kagi. Kandi zimbuto zikiza amibe hatari. Weka. Nakandakarira mu rugo ntakibazo. Rasio irabonetse. Ejo nzafata abandi nka batatu. Sheri, ngewe ubungubu urareba ko nyine uranyishimishije biteye ubwoba ku buryo ntabwo ubungubu gifite iki ntabwo uki ushaka wananiwe nta kindi urumva ariko ndagusabye ureke undi mwana umureke nawe yisanzure ureba mwese narabashatse ndabagurira ntacyo ntabagurira nawe ndagukorera kandi naguhaye iminsi irenze itatu ine ntigwagije mwese tumaranye amasangare sa Amina tumaranye amasangare sane nane sinabyakiriye ane ntabwo hagije iminsi ikaba ari ine ngo bikaba umunani ni nk'aho nakaraye iminsi munani rero bibaye ngombwa ko tumuhamagara kugira ngo tumuhamagare buriya rero kumenya ko ufite byinshi kumurusha ureba ukuntu nananutse kubera kumara iminsi ine hano iwawe ikibi na wajya usonga ubugari ukayigura nk'amasambaza n'ibindi byose n'amata n'ibiki n'amaforomaje ukama kugira ngo urebe ko nabyuha ariko urashimishije sheri nta kibazo byose nabyakiriye utabyakira se uracyafuye gusa ntabwo mushaka muko hano mu cyumba sinshaka kumuhamagara umva nkubwire y'amafaranga ari muri banki harimo ibihumbi senkani wifate kureba ibyo ushatse wese arayabonaho kandi niyo ufite yonyine ariko tumuhamagaye tukamuguyaguya nawe akabona ko tumukunze byaba byiza utamugejeje kuriya hariyo byo bibaye nabyemeye muhamagare maze gutumba n'igituza ni cyose mwiza banza ari mu cyumba ari kurira nangwa ari uhangayikishijwe n'iki muhamagare yaze ko numva uhangayitse cyane muhamagare arigunze mwiza mwi injira gwino mwiza buriya yarakaye yigunze buriya mujinya wamwishe kuko turi kumwe ariko yagiye umenya ko ari we nkunda mwi karibu sheri muramuhagaye gwino yizire ma ariko ntukigunze bifata gutyo umaze kwifata nk'ikiragi sinzi ukuntu umeze icyara hano icyara mubwire kandi nawe wihangane wireba nabi ndareba ureba nabi nk'ugiye kwica none si ibyo nakubwiye ntabwo wabyumvise uzajya umenya ko
Niko, kuki ugenda ukigunga ukaguma hariya wenyine? Umva rero, nta kibazo gihari, gerageza ushyire umutima hasi, mugenzi wawe yemeye, yemeye ko rwose ukagomba kujya afata iminsi yiwe yayindi twamubwiye, turi tumaranye amasaha atari menshi. Niko, uri muzima mu mutwe? Niko, uri muzima mu mutwe sheri? Mwese muje gukundanira hano? Akunda. Agusanga ngaha si mu cyumba cyane. Yego, urukundo se reka ryame nawe. Njyewe naringize ngo mumpamagaye ngo nange nze turane. Sheri, rero tujye turyama ku buriri bumwe. Ndakongerera. Sibyo? Ndakongerera amasaha. Sibyo? Amasaha arabatanu. Se wabana n'irijisho kuko kabaho utandenganije ijisho ri hano ijisho mu buri bwa ari kuri nyuze nyuma yawe utarebe hari kugezeho ryama nyirashishwa utazana ibintu